abakobwa ko mbona baba baragusajije Yesu shamane ahubwo mutamvangira ahubwo nkandika ibyo mumbwiye nta nubwo abana twitayeho dabaye umwandike shaka cyane hariya akundi nyine arasubiza iki cyakiri mu ariko wanjye iyo mwandikiye mani yani iyo mwandikiye wanjye atasubiza ku kanya gusa mwebwe koko reba ngaba yaje ase umugani wa Yobi koko nk'ibyo ngibyo buri mukora wandika ntasubiza Ngoryi bibaho pe nize nkuruje kwigira ibiki abakobwa nkawe umaze kohereza message zingahe zirenga 10 naho yahereza enye zose ayibaze kweli njye wanjye niyo nani kigambo rimwe cyonyine atavuga ngo sheri ibyo gusa aba ya ndabona noneho cyabigize ahe akazi singiye bimfasheho utajya binshishikaza ni nk'ibi ngibi buriya wundi ni umuntu njye nareke ndabona mani nta nimwe ari gusubiza nyine nakwitayeho nyine Jesus is Lord ariko ntabirenze mwana dore reka mbabwire afite umukobwa iyo mwandikiye SMS ntayisubiza ayisubiza ari uko mubwiye ngo amafaranga imvira kweli nako kagorane nagize mwana akunda amafaranga mbere akase ubundi nibyo nakubwiye abakobwa biki bakunda amafaranga je rwose ngo tereta narabiretse umva ahubwo suzi gisekeje ubu ngubu mubajije mobile money ye ndampaye none ni ibiki mobile money ikina ari kumbariza mobile money da uno yaraguhamagaye cyangwa nagawe mbonye mwana chawi Allah oui chérie oui nyine impamvu nashaka mobile money yawe nagira ngo nwohereza amafaranga abagire nk'umurye bijisho n'uduhumbi 100 ko gukora imisatsi reka ndagukunda sheri Yesu kumva ndagukunda cyane pe fone ntabwo nari nyifite ahubwo wihangane nyine nyuranye nuko nyine mvuye mu kazi nsanga nyine wanyandikiye tu what kereka nyine niduhura nyine ugenda ku mafaranga ni kuri iyi nimero iyo niyo nkoresha nyine niyo nkoresha rwose nshobora kugenda nka sawa igicucu wa muhungu n'igihe reka nza mwereke ukuntu ari amafaranga tugomba kuyagarura ariko uzampamo kimwe cya kabiri oya mani nyine bwira nawe ase urashaka kuyagarura nkwereke ngenda bishaka mungire nawe ubu ngubu ugiye kugenda nza umpe nambaye nzamuhamagara mubwire ati duhurire ahantu tuhahurire ubundi njyewe mayeje ntabwo nzamujyana icyo nshaka n'amafaranga nzamubwira ati hari akazi mfite ngomba kuguha kumva noneho mubwire ati bisaba 100 kandi zarembwa miliyoni 2 ndabiza azahita yaho akuzikara byo muri yazana yewe yami kuva kera kuva navuka nzu ubwenge kudo aho ngezanga ubwenge do uko neje uko ni kubwenge bwawe uziko uwo mutuvuze mise nkwemera ndetse nayo bagahita wemera narakubwiye reka mubwiye yoga umuji wacu azakora umuti bya danje kerayo ahubwo kerayo ejo uzaziyanzaniye wowe wisanzuye sava nayo buriya rero buriya icyo nemereye aratwika ari ubusitani bari bya danje
Allo. Hello. Yo. Banyita Dr. Yami. Nkaba ntuye muri no ndi kuba muri no minsi muri no quartier yanyu kandi bambwiye ngo mushaka akazi. Nibyo? Muragashaka nibyo koko? Ya nyine mvuye muri Amerika mu minsi yashize hari business ushaka gushinga hano. Ariko ushobora kuza hano ndi kuba muri no minsi hepfo y'umuhanda uriya muhanda nyine uri muri quartier yanyu. Tukabiganira nta kibazo. Nta kibazo. Agomba kuza ariyo mafaranga ndayarya pe. Ubundi amafaranga ngiye gukenyera ubundi ubwenge nzi. Mbe nariyicariye asage rwose nya. Ni wewe mukobwa mwiza? Oh, come on. Mubira. Amakuru yawe? Makuru ni meza. Ni jewe munyamafaranga bavuga hano ino? Je amafaranga ndayafite cyane rwose. Mukobwa mwiza? Cyane rwose. Mfite business rwose ndi kubona wayishobora. Very good, very good. Yeah. Nyine iyo business nashaka abakozi bari 1500 wabibona ko nanakwikundiye nanakugabanyiriza wowe. Cyane rwose. Ntabwo rwose nagucira 1500 mukobwa mwiza nkawe. Rwose nyine jewe wama nk'ibihumbi 100 kari make. Kandi urabizi njewe ntabwo mpimba udufaranga tumuto twose tw'abantu basanzwe. Akareka memba miliyoni 2 miliyoni. Ahubwo se wampaye nimero nyine ukoresha? Iriya naguhamagaje niyo nkoresha ngo ni mobile money hano mu Rwanda. Yewe ngomba ahubwo kuyakohereza mu kanya gato. Je rwose akazi ndagafite next month ushobora gutangira akandi kazi. Rwose amafaranga ndayafise nzayamwemba buri kwezi. Okay. Mpa nanjye ngomba kugenda ahubwo nkashaka amafaranga. Wayohereje? Haya, umukobwa mwiza ufite amafaranga ubagiye kwiyongera. Money, yeah, time is money. Amafaranga, yeah. Rumvikana akazi kaza. Okay, next month, ukwezi gutaha nta kibazo. Kandi jewe ndahemba neza cyane hose muri Kenya, Nairobi, ariya mfite business. Ugomba kuza rwose akazi nkakago. Biragaragara ko aba boss mwiza cyane. Hoya jelo balanzi no. Kabisa. Cyiza cyane ubwo rero reka ngende. Okay, nzawamagara uza ku kazi. Nzamuhamagara. Nta kibazo rwose ntabwo mwerekeza ubundi iyo mico mu bazungu imyaka 2 imazeyo. Sawa umunsi mwiza. Yeah, nta kibazo. Okay, amafaranga kandi abaryoshye gute mana isinira. Ubundi jewe navuze ku bwenge nzi buzantunga nzajya nkora rimwe na rimwe amafaranga nyabonere kanze nkwereke mpamagare wa mucama wanje. Allo, ngwino rwose ya mafaranga
nayariye yose 5,000 uko wabintumye byose. Rwose nayariye. Ngwino rwose mba ndaguha 50 nanjye ntwara. Banguka nta kibazo. Ngo byaciyemo nta giye amafaranga ubundi byo mbabwira. Ubundi je nababwiye ngo dore message singiye Tugiye kumase. ubundi kabisa tujye kubikuza kabisa. Ubu tugiye kunywa mwana. Tugera arampamagaye. Yego. Oya nta mafaranga yawe mfite. Uramenya ahubwo akazi se dufitanye gahunda. Oya genda nta gahunda mfitanye nawe. Ubundi abakobwa b'ibicucu nkamwe ufashe mugenzi wanjye umutwaye amafaranga uragiye wisimwihenura ngo ibiki n'ibiki. No ntabwo ibyo bintu bikibaho muri uru Rwanda twarabiciye. Abakobwa nkamwe nta kigenda cyane. Amafaranga azogera na gutinya. Ngomba tujye tuyanywera.